Ngo ni ibiremwa bidasanzwe byibera mu mazi, bifite ubwiza bw'akataraboneka. Bagaragara nk'abakobwa beza cyane b'ibizungerezi, amabere atengamaye nk'imitemeri, hejuru bameze nk'abantu ariko igice cyo hasi ari ifi nsa. Abo nibo bita mermaids cyangwa se abadamu samake, abandi babita ibiremwa byavumwe byo mu mazi. Amafilimi, amakomedi n'andi makinamico ya fantasy atandukanye cyane kuri bino biremwa byatumye abantu babifata kundi, benshi barabatinya kandi barabubaha, abandi bagira amatsiko menshi yo guhura nabo. Kano kanya tugiye gusesengurira hamwe ku bushobozi bwo kwibona mu mermaids cyangwa se ba madamu samake ngo bafite, ngo batanga ubutunzi kandi ngo bakunda imibonano hamwe n'ibindi bineza neza abana b'abantu bakunda, kandi ngabo bakunze ngo barabakurikirana mu bwiru bukomeye cyane, ngo amaherezo bakabaha ubutunzi bw'akataraboneka, ngo bakabaha amabwiriza ntagaraguzwa, abandi bakabahindura ibiremwa byo mu mazi, bakabagenera mu ndiba y'inyanja, aho ngo bafite ubwami bukomeye ariko butagaragarira umuntu usanzwe. Muri se babaho niho babaho hose, bakomotse he? Uyu munsi tugiye gusesengurira hamwe bano ba mermaids, turebe n'inkuru zitandukanye zagiye zibavugwaho, ndetse ngo n'uburyo batanga ubutunzi kubagura kubakunda. Njyewe nk'ibisanzwe nsanzwe kidable basaba ko tuzaca n'ibiganiro byacu. Muhawe ikaze. Abantu kuva kera cyane, guhera imyaka ya kera, bamwe bavuga ko ibintu biremwa bidasanzwe byibera mu mazi, bavuga ko biba bifite isura y'umukobwa mwiza w'agatangaza, ariko igice cyo hasi kikaba kimeze nk'amafi. Bamwe babita aba mermaids cyangwa aba mami water, abagore b'amazi. Guhera muri ibyo bihe hakomeje gukwirakwira inkuru nyinshi zivuga kuri bano mermaids, zivuga uburyo ngo bagira urukundo rudasanzwe kurenza urwacu rw'abana b'abantu. Umurobyi ashobora kumara gukora akazi ke ko kuroba ngo mu nyanja, yagera ku nkombe agasanga umukobwa mwiza cyane w'agatangaza koko uwicariye ku nkombe, umutima we ugahita usimbuka, agakumva aramukunze bikomeye cyane. Ngo nyamara ngo urwo rukundo ntabwo ruba rumuvuye mu ndiba y'umutima, ahubwo ngo biba bitewe n'uwo mudamu samake. Iyo mermaid ikunze umuntu, imutera kwigirira irari n'urukundo rudasanzwe, ngo iyo uyibonye ikagukunda ubura amahoro, ngo bikagukurikirana kugeza ikwisangiye. Bakomeza bavuga ko iyo umukobwa w'amazi agukunze umuntu, ngo amukurikirana mpaka akajya amusanga mu nzozi, amaherezo akajya atwara umwuka wawe gake gake kugeza akakugejeje mu ndiba y'inyanja, mu bwami bwa madamu samake. Ibyo byose bigaragaza imbaraga zidasanzwe z'urukundo rwabo, urukundo rutari nk'urwacu rw'abantu, urukundo ruhindura umutima n'ubugingo. Mu muco wa Afurika, cyane cyane muri Afurika y'Iburasirazuba, mermaids bazwi nka mami water. Bivugwa ko ari imandwa z'amazi cyangwa abamarayika bavumwe batanga ubutunzi, bafasha abantu kubaho neza ariko bagasaba ibitambo. Hari inkuru nyinshi zivuga ku bantu bakize vuba kubera amasezerano bajyanye na bino biremwa, ariko kandi buri gihe ngo ubutunzi buturuka mu mazi ngo buba buri bwinshi cyane kandi ngo buraramba, ngo bukamara igihe kirekire cyane. Bivugwa ko abantu ba mermaids ngo iyo baguhaye amafaranga, ngo bagusaba kutazongera kwibagirwa, cyangwa bakagira ibyo basaba uwo muntu azajya akora buri kwezi. Hari n'abavuga ko ngo ubutunzi bwa mami water buturuka ku mibonano idasanzwe ibera mu nzozi, ngaho ngo umuntu azana n'icyo kiremwa, buke akumva ibintu bihindutse mu buzima bwe, amafaranga akinjira, amahirwe akaza, ariko ngo urwo rukundo rwakunzwe na mami water ubirangira rumutwaye mu bundi bwami butari bw'isi ya politiki. Ibi byose bigaragaza ko imbaraga za mermaids mu butunzi ziba zihishe mu masezerano atagaragara, ngo icyiza cyabo kigendana n'ikibi ariko kidahita kigaragara ako kanya. Ba mudamu samake bakomeje gufatwa nk'ibiremwa by'ubushukanyi. Bavuga ko bafite umubiri utagira uko usa, amajwi yoroheje meza cyane ahanitse atuma umuntu atakaza ubwenge akabubura neza neza. Ngo umuntu iyo abonye mu nzozi cyangwa mu mazi ashobora kuzura irari ryinshi cyane ngo atazi aho riva, akabifuza bikomeye cyane. Abahanga mu by'imyemerere bavuga ko ubwo bushukanyi ari uburyo bwo gukoresha imbaraga z'urukundo nk'intwaro yo kugenzura abantu. Hari n'abavuga ko aba mermaids bashobora kwigaragaza mu ishusho y'abantu basanzwe, umukobwa mwiza cyane, umusore w'agatangaza umeze nk'uw'inzozi, ariko mu by'ukuri ngo mu gicucu cy'ijoro bakagira imiterere iteye ubwoba. Icyo gihe ngo iyo bahindutse ukabona amaso yabo, kuba warangiye, kuba wagiye bakubuze. Benshi bavuga ko abantu mermaids bashobora gutanga ibintu bitatu bikomeye cyane: urukundo, ubutunzi n'icyubahiro, ndetse n'ubwamamare. Ariko kandi abo bose bavugwaho guhura nabo bavuga ko nyuma y'igihe runaka ubuzima bwabo bwahindutse ngo mu buryo butangaje, bamwe bakajya babura amahoro, abandi bagatakaza abana babo bakunda, abandi nyuma y'igihe kirekire bakazabura mu buryo budasobanutse neza. Gusa abahanga mu bya siyansi bavuga ko nta bimenyetso bifatika byerekana ko abantu mermaids babaho, nta mafoto yizewe, nta videwo, nta buvumbuzi, nta na bumwe bwerekana ko babaho koko. Ariko kandi hari ibintu byinshi bituma abantu bajya mu rujijo. Urugero, bavuga ko bari mu nyanja ngo bumvishe amajwi atumvikana neza, ndetse n'ibiremwa byabonywe n'abarobyi ngo byihishe mu mazi. Amafilimi menshi ya fantasy, byose bituma abantu bajya mu rujijo. Abemera mu buryo bw'umwuka bavuga ko ngo bishobora kuba ari amadayimoni cyangwa ibiremwa by'umwuka zihindura ishusho. Ibyo byose bitwereka ko hagati y'ukuri n'ikinyoma, hagati muri cyo haba hari ukuri nyakuri. Umuntu ashobora kwibeshya cyangwa se akemera ibintu nubwo nta kimenyetso gifatika yaba abona. Niyo mpamvu abantu bakwiye kuba maso, ntibemerere buri nkuru uko imeze, ariko banatinya gusuzugura ibyo batumva. Iyo ugerageje gusobanukirwa neza, usanga abantu ba mermaids cyangwa ba madamu samake batanga isomo rikomeye mu buzima bwacu. Berekana ko ubwiza, ubutunzi n'icyubahiro bishobora gutwara umuntu agatakaza ubwenge. Benshi muri bo ni ishusho y'ukuntu umuntu ashobora mu bintu bitamufitiye akamaro kubera inyota y'iby'isi, akibagirwa ko hari ikiguzi gikomeye azatakarizamo. Aba Madamu Samake, baba ari ukuri cyangwa imigani, batwigisha isomo rikomeye. Buri kintu cyose kigaragara nk'aho gifite isura nziza ntabwo aba ari cyiza koko. Hari ibintu ushobora kwigira ibishashagirana, nyamara bikarinda ubuzima bwawe. None se wowe ubibona ute? Aba ba Madamu Samake babaho koko? Ni ukuri cyangwa ni imigani y'abantu? Niba se babaho koko, niyo mpamvu yaba yaratumye Imana ibazana mu isi yacu? Bivuga ko ngo bahoze ari abamarayika bakomeye cyane mu ijuru. Ese nibyo? Buri wese afite igisubizo cye, ariko mu kiganiro gikurikiraho tuzasesengurira hamwe ibyo bibazo bitatu byo tubonye umwanzuro. Nk'ibisanzwe ni Sam Kikidable. Murakoze kuba twabonye muri iki kiganiro ukuri ku bintu bya mermaids. Muzacika mu kiganiro gikurikiraho.